dukomeje kukwifuriza igitondo kizo ukomeje gukurikira televiziyo Rwanda waramutse Rwanda nicyo tubereyeho hano kugira ngo tunyure muri byinshi bitandukanye twananyuze Mozambique twanyarukiye Rusizi twanyarukiye mu burasirazuba ni byinshi bitandukanye ariko muri uyu mwanya reka tugaruke ku ngingo nyamukuru y'uyu munsi aho turebera hamwe imibereho y'umuturage ufatanya n'abandi kugira ngo yiteze imbere ukwigira binyuze muri koperative byaba bishoboka niyo mpamvu turi kumwe na Jean Bosco ikaze muri studio natangira mvuga nti koperative nakunze kubikubwira ko njye nyifata nka moteri iterambere ry'abaturage bakorera hamwe kuko umurimo umwe handi uva n'ibiro 300 by'ibigori hari igihe byose byashiraga hahandi babyanikaga inyuma y'igikoni ubyotsa inyoni zibitwara udashobora kubona byiburane nibiro ijana by'ifu ya kawunga ariko iyo byanyuze muri koperative barukuntu bijya bishoboka bagatera imbere yego ibi rero nibyo tugiye kugarukaho turebere hamwe se umuturage ko koperative ubundi yayisungaga kugira ngo atere imbere koperative ari kugira abayobozi umuyobozi aba yitwa perezida Ivona umvise nk'umuturage ari guhamagara perezida wa koperative icyubahiro abamugomba nimuheshimiwa nge rero nkabibonamo sans inverse kuko uburyo cy'umuturage batinya perezida wa koperative kandi ari utuma akazi akabona bituma ahubwo perezida ashobora kugendera muri icyo cyo akanakora n'ibyo yishakiye kubera ko abaturage bamwita perezida ntibanagira abaturage ntibanagira no ku biro bye rwose reka perezida nawe ntaboneka bahurira mu nama rusange hari inama rusange zateguwe yena ndi kumwe n'umuyobozi w'amakoperative araza kubitubwira ariko icyo nari mbivugiye nuko umuturage iyo byageze hano byajemo abayobozi bakuru ba koperative we atanga umusaruro hari igihe abagirira ubwoba akabatinya kandi abo bayobozi bagomba kubazwa ibyo bakora accountability umuturage yongera kutinyuka gute kubaza umuyobozi w'iyo koperative uburyo cy'imikorere ya koperative imeze urwunguko baruganiriza abaturage babanafite yenda n'imyigire itari hejuru cyane gute kugira ngo umuturage yumve binyuze mu mibare ariko yoroshye kumva ko koperative yabonguka cyangwa sihomba ikaze Jean Bosco akoze ahangaha impamvu twabyibajije nuko kenshi mu bihe by'umusaruro niyo matariki turimo mu bihe by'umusaruro kenshi umuturage bawumva kubwira ati umusaruro wanjye uragiye ariko kugira ngo mbone amafaranga uwo munsi ntahe mvuga ngo nasaruye nagurishije amafaranga ndayabonye ngiye guhita nishyura minervale y'umwana ugomba kujya ku ishuri mu kwezi gutaha ari igihe bigorana aba urubyiruko rukunze kubyita kata yenda bakuru bakabyita amanyanga ariko navuga ngo muratubwira ishusho yabyo iyo umuturage yejeje ibigori muri koperative umuntu ufite societe runaka igura umusaruro akava i Kigali cyangwa se akava mu mujyi mu ntara akajya kugurira uwo musaruro abaturage ibigori bigapakirwa ukwezi kumwe kugashira abira gashira umuturage atari yabona imbuto yaba yari yaranje akakwikopesha ajya kubona umusaruro weza akabona wa mugabo na none ni ugarutse kugura wa musaruro yenda nibwo aje kumpa amafaranga ya mbere ku musaruro wa mbere kandi aje kujyana wa kabiri ibi mubifata gute Jean Bosco murakoze ni bibazo byiza kubera ko yari ibibazo bivuga umusaruro bitavuga ko twarumbije cyangwa tutagize umusaruro ibyo ni ibibazo byiza ni ibibazo bigaragaza ko mu byukuri abanyamuryango bafite icyo kurya bafite imibereho ariko tugarutse ndagenda nsobanura uko nagiye mbyumva duhere kuri perezida perezida ni muntu ki perezida ni umwe muri ba banyamuryango bagira icyizere kugira ngo ashobore kubageza kuri za ntego igihe batangira koperative bifuza kugeraho iyo rero na nyuma y'umunsi umwe babonye perezida atagishoboye rwose atakiri muri cyakerekezo n'uburenganzira bwabo n'ubundi ko bamuvanaho perezida ntabwo ari uwo ngo utinyitse kuko perezida yagombye kuba mu rurimi ruri rwo yagombye kuba ariwe munyamuryango ndeberwaho yagombye kuba ariwe mugaragu w'abanyamuryango umuntu abivuze aricyo neza ntabwo ari wa wundi rero babona ntibabe bamugezaho ikibazo bafite kuko niwe muyoboro rukumbi niwe jwi ryumva buri munyamuryango ariwe wese kugira ngo we kuko bose baba mwisangaho yego
aho ngaho bita bitujyana ku kibazo kigira kiti iyo twumvise inkuru z'amakoperative twumva harimo kuba SWAT rwemeza mirimo ndatarishya abanyamwa wenda nk'abantu yari yarahaye nk'isoko hazamo ibindi bibazo bitandukanye n'irya ni nka RCA mwinjira mu gukemura ibibazo by'amakoperative yego murakoze cyane ngira ngo iki nacyo cyumvikane kwishyira hamwe buriya kugira ngo dukore koperative tuba duhisemo kwishyira hamwe ariko ku buryo bwunguka haba ku mibyizi ku buryo umubyizi wacu tera imbere haba ku mafaranga ku buryo amafaranga yacu tera imbere ari nayo mpamvu buriya muri kwa gatatu abanyamuryango ba koperative bagabana inyungu bagabana umusaruro bakoze muri wa mwaka wose ushize bivuze ngo ubwabyo kuba dukorera muri koperative icyo tumaze igihe dukangurira abanyamuryango ba koperative cyangwa koperative nabo ni ukuba bagira amafaranga muri koperative ku buryo umuhinzi cyangwa umuturage cyangwa umucuruzi akizana ibicuruzwa bye muri koperative cyangwa umusaruro we muri koperative icyo gihe koperative ihita imwishyura kuko yo akenshi ubwo tugiye nko mu buhinzi ziba zishinzwe gukusanya iyo bamaze kubona umusaruro mwinshi rero nibwo bahamagara barwemeza mirimo basanzwe bafitanye amasezerano akaza gafata wa musaruro muri ya masezerano bafitanye haba harimo igihe bazishyura koperative bakazishyura koperative ntabwo rero buri gihe hategerezwa ko koperative yishyurwa kugira ngo abari bwo umuhinzi yishyurwa ubwo tuvuze mu buhinzi kuko koperative yagombye kuyifite amafaranga ahoraho iyo kwakira wa musaruro w'umuhinzi ariko agahita inishyura izo ubundi nizo mbaraga zo kwishyira hamwe ibyo bituma aho bikora neza bituma baba abahinzi baba abacuruzi bose babona ko koperative bafite akamaro kuko iyo muri koperative tugiramo ibigega bitandukanye tugira ikigega cyo kwizigama tukagira ikigega cyo gutabarana cya mbere kitwa saving fund cya kabiri ni solidarity fund ibyo bigega bibiri tukagira ni bwa bwizigame nibwo butuma dushobora no kugira ishoramari ariko ayo ni amafaranga aba yasigaye kuyo twagabanye muri kwa kwezi kwa gatatu nk'uko itegeko ribivuga tugabana 50% by'inyungu twabonye andi tukayashyira mu ishoramari mu bwizigame no gutabarana ibyo nibyo byiza ubundi bya koperative ari naho itandukaniye n'ubundi bwoko bwose bw'ubukungu bujyanye no gucuruza bivuze ngo rero ibibazo muri kugenda mubona hanze aha ko koperative batanze umusaruro abahinzi noneho ntibabona amafaranga biraturuka kuri ya mikorere idahuyitse yo muri koperative kuko ubundi koperative niyo yagombye kubifata uwo musaruro ikishyura umuhinzi ako kanya yo igasigara ahubwo ivugana na wa rwiyemezamirimo noneho igihe yazishyurirwa bikaza muri ya cycle yo gutuma koko wa muhinzi na koperative na rwiyemezamirimo bakorana neza niba mbyumva neza koperative yakagombye kubifite amafaranga ni yego yego umuturage ahoraho umuturage azana umusaruro agatahana amafaranga mu ndimi z'amahanga nibyitwa working capital ikibaho rero gitandukanye n'icyo ngicyo umuntu ashobora kuza akagura umuceri koperative yaranawutonoye umuceri ukagera ku isoko umuceri simpamya ko umuceri ugeze ku isoko nta bindi bibazo ari mwiza uragurwa isoko hano i Kigali mu Rwanda umuceri urakoreshwa uragurwa iyo wa muceri waguzwe umuturage ntahita abimenyeshwa kandi watubwiye ko na koperative ubwo yakagombye kuba yarishyuye uwo muturage amafaranga umuturage ategereje noneho rwiyemezamirimo wajyanye umuceri i Kigali wa muceri uraguzwe amafaranga atinze kumugeraho reka tubivugishe ukuri niba wa muceri waragurishijwe wa mucuruzi wawugurishije i Kigali amafaranga arayafite afite capital afite amafaranga ataraye umuturage wa wundi wasaruye umuceri akomeje kuyacuruza mu gihe cyo kongera kugura umuceri afashe ya amafaranga y'umuturage niyagarutse kumuguriramo umuceri arongeye asubiye ku isoko amusigaye imideni nanone ry'undi musaruro ibintu nimujya mubibona ibyo turabibona bikorwa bibi ni imikorere mibi ni imikorere idahwitse byo ngibyo aho tubibonye ubundi ababigizemo uruhare kuko nk'uko byumvikana ni amafaranga baba bari gucuruza ku muturage y'umuturage ibyo rero turadukurikirana ya baba ba president w'ama koperative yewe mu mikorere myiza n'imikoranire n'izindi nzego harimo na RIB n'urwiyemeza mirimo kuko kuza n'ubundi ukubama ku baturage ukabacuruza bikamera nk'aho ari yo business yawe
ibyo ngira ngo ntabwo ari iby'u Rwanda ibyo rero tuzakomeza tubirwanye nta kabuza aho tubimenye hose turabikosora niba mbyibuka neza arano president wa Repubulika yigeze kuba ari muri zagakenye umuturage amubwira ko hari amafaranga batishyuriwe igihe niba umuyobozi yaravuze ngo amafaranga ngo yahageze turahita tubishyura president aravuga ngo mushyireho n'inyungu z'ubukererwe angaravuga ntese inyungu z'ubukererwe bwayo mezi zajya zigeho gute kwenda byakangura ba rwemeza mirimo kutazajya bakina n'umusaruro w'umuturage niba watinze urashyiraho n'inyungu z'ubukererwe kubera imbaraga tumaze iminsi dushyira mu gukurikirana imikorere nk'iyo mibi abantu batangiye no kumva ko ntabwo guha serivisi nziza umuturage n'uburenganzira bwe ntabwo ari ibyo akunegosiyaho cyangwa kwingingira gukora ibyo nibyo twakagombye kuba dukora umunsi ku wundi aho rero tubibonye nta na rimwe tuzakomeza tubikurikirane tubakurikirane tunafashe n'amakoperative kuba yabona ariko dufite nibwiriza twakomeje no gukangurira n'ubundi abanyamuryango ba koperative gukoresha abanyamwuga kuko akenshi usanga aho imikorere nk'iyo iri ari na hahandi n'ubundi amakoperative adacunze neza ariko ngira ngo muri iyi myaka ibiri ishize twashyizemo imbaraga ku buryo amakoperative manini akora yunguka afite abacungamutungo b'umwuga n'abayobozi babo babonye amahugurwa ku buryo buhoraho nkibwira ko rero iki ni kimwe mu bizatuma imikorere nk'ingi idasobanutse itaganisha mu cyerekezo cyo kungura wa muturage ivaho burundu ariko ikindi ni ukuyoboka ikoranabuhanga akenshi wagiye mwagiye mubona ko aho byagiye bitamera neza naho n'ubundi wasangaga babibiye mu mpapuro cyangwa ibintu byose babikoreye mu mpapuro zikanabura bikaba nabi ariko iyo ikoranabuhanga turuguhamagarira amakoperative yose rwose kurigira kurikoresha kumva ko ni igikoresho kije kugira ngo bashobore haba imicungire ariko bigira n'ingaruka nziza ku miyoborere byose bigende neza aba ni abaturage bamwe baganira na consulat Kamagaju bamubwira uburyo kibajya batinda kubona amafaranga y'umusaruro ibi ngibi ni nabyo twanahereyeho tuvuga tuti uwakuvugisha ariko nyuma yenda waza no kutubwira ikijyanye no kubuhinga umuceri ukawusarura ukabona upakirwa ujyanwa i Kigali bikazarangira nawe uwo muceri ugiye kuwugura mu iduka kandi usanzwe uhingwa ni mu kanya gato ubwo nabyo turaza kubikomozaho ndi umuhinzi w'umuceri muri koperative Kabugobugu ingaruka bitugiraho iyo watirise urugero nk'isambu uzahingamo urutoki ntago yo kubera ko batinze kugwemba ari igihe mugenzi wawe wihorana amafaranga ahita yigura ugasanga iragucitse nkamwe no mukaba mwadukora ubuvugizi amafaranga akazajya atugereraho igihe iyo nk'ukwezi kwa gatandatu kugeze urumva igihembwe cya mituweli kiba kigeze hari igihe usanga muri koperative nta mafaranga ari bwageremo ugasanga ntibaradutangira mituweli izo nazo ni imbogamizi yewe nitwa Mushimiyimana Serafina nyine koperative uza guhembwa washoye bagatinda kuguha amafaranga kuba bitinda bituma utagira icyo ukemura mu rugo kandi amafaranga aba akenewe cyane genda ari nk'amafaranga menshi ugakenera nko kwigira kandi kantu ukemura nk'isambu wigurira kugutinda nyine kw'amafaranga bidindiza iterambere ry'umuryango umuntu aba yateguye mu bikorwa byo mu rugo by'umwihariko nyine ku muhinzi w'umuceri bigenda biduca intege ugasanga nk'umuntu yaba yarapanze guhingisha no mu rufunzo nk'ubu ugasanga abuze amafaranga ngo niba yenda nayo gutangira mituweli ku gihe mu myaka ishize baduhaga amafaranga mbere ataje tugahita bakaduha avansi tukayikoresha ariko ubu ngubu bukererwe bushobore kuba bwaraturutse ruguru ntabwo ari aha ngaha wenda ari bitewe n'iki niba ari n'umuceri uko bawakira twebwe abahinzi ntitumenye uko bawakiriye ingaruka byatugezeho nyine ntese mituweli ntitwayitangiye igihe guhinga ni ukuvuga ngo ihinga buri muntu yagiye ashaka akandi gatungo akagurisha cyangwa n'ibindi yaba afite mu rugo akaba ibyo atanga akabikoresha nyuma yo kuganira n'aba ngayo ngubwo abaturage birakwereka uburyo ki bahangayitse
mituweli ni ihangayikisha bwa mbere kuko mituweli ni niyo izatuma ubuzima bwe butajya mu kaga mu gihe azaba arwaye ariko akakubwira ko nanone mu bijyanye n'ubukungu kwiteza imbere biba bitagishobotse kuko ubwo ni ukuvuga ngo gahunda zose aba yarateguye gukora ntago ziba zagendeye zakorewe igihe bitewe n'uko amafaranga atabonekeye igihe mwarimu uri kutubwira mu tubundi koperative igomba kukwishyura ucyageza umusaruro ariko biragaragara ko atari ko bimeze kuri tere yego nyirango nkuko nuwabivuze mbere ya bisobanuye ubundi mu gihe cyashize byakorwaga neza aho yazanaga umusaruro koperative igahita imwishyura noneho koperative akaba ariyo izasigara ivugana na rwiyemezamirimo bikurikije amasezerano bafitanye kandi ibi byose n'ubundi baba barabyize mu nteko rusange zabo ariko muri iki gihe tumazemo nk'imyaka mwaka umwe n'igice kubera COVID-19 byagabanyije ubushobozi bw'aba rwiyemezamirimo ariko n'ubundi n'imikorere hagati n'ubundi y'amakoperative cyane cyane nk'ayo mu muceri n'amabanki aho aya mafaranga n'ubundi y'umuntu yakwita working capital ya hamwe batayabonye ku gihe cyangwa ntibayabone namba ariko hano rero byagize ingaruka mbi umuceri uraribwa no muri urugo arariyo kandi uribwa wishyu cyane bacika intege gute babura amafaranga gute iki igihe igihari aho amakoperative acunze neza henshi buriya mugiye hari amakoperative y'umuceri ibibazo bitariho bidahari ariko aho hari yasubiye inyuma gato ahangaha niho hari ibibazo byo turi gusanga abahinzi barazanye umusaruro ariko ntibabonera igihe ntibabonera amafaranga yabo igihe kandi ubundi ibwiriza cyangwa icyo twumvikanyeho ariko ni nako byagombye kuba bimeze iyo twakiye umusaruro w'umuhinzi nka koperative tumwishyura ako kanya hanyuma twebwe akaba ari twebwe dusigara tuvugana rwiyemezamirimo ibyo rero tuzakomeza tubikurikirane kandi turebe ko biri kubahirizwa cyane cyane ko mwabonye ko ubundi ni muri cya kigega cy'ubwizigame cyo gutabarana ni naho hava amafaranga yo kwishyura mituweli kuri buri munyamuryango hakaba ari naho hava amafaranga n'ubundi yo kwishyura ejo heza ko buriya aba hafi miliyoni 5,300,000 niryo bwiriza ubuturu kugenderaho abangaba nabo bagomba nabo kwiteganyiriza muri cyane turifuza ko ejo hazaza nkuko nanye nzafata pension nk'umukozi wa leta ariko nabo bafate pension nk'abantu bibumbiye hamwe muri koperative bagakora bunguka ibyo birakorwa byaratangiye abo bahinzi bose bafite ejo heza batangiye banditse muri ejo heza cyangwa mituweli ubundi ntitwagakerewe ibyo nta nubwo ari nabyo ariga twitayeho cyane twitaye ku iterambere rirambye ry'umuntu wahisemo gukorera muri koperative kwigira birashoboka rero unyuze muri koperative hari abantu rwose benshi banyuze muri koperative nta gishoro bakoreramo bunguka ku giti cyabo batangira gukora n'utundi tuntu twabo ku ruhande bubageze kuri ubu hari abantu bitwa abangaba bo bahano agakiriro ka gisozi mubona iriya miturirwa ihari abantu bishyize hamwe ngira ngo nkariya kuri copcom ni 312 bariya nibo banyiri biriya bizu binini mubona mu buzima bwabo nta na rimwe bari barigeze batekereza ko bagira ikintu kingana kuriya ariko tuve no mu banyamujyi tujye mu cyaro tujye nko muri koperative ya Ntende aba ni abahinzi b'umuceri ba hano muri Gatsibo bafite hoteli y'inyenyeri ebyiri bafite ubworozi aho buri munyamuryango wabo bateganya kuzamworoza byaranatangiye inkoko bahera ku nkoko 20 kugera kuri 50 kuri buri rugo zizi icyarimwe kuri buri rugo kandi bakaba bahinga n'umuceri ubu bushobozi muri kubona n'abandi bagira abahinzi nabo bakaba babufite ariko hirya yaho nkuko nubundi ari abahinzi b'umuceri bateganyije gahunda n'ubundi y'imirire myiza kugira ngo hatagira umunyamuryango ugaragara cyangwa umwe mu bavuka mu muryango w'umunyamuryango wa koperative ugaragaraho imirire mibi kandi ari abahinzi icyo rero ni rya terambere rirambye kandi rikopezanye kuko abo ngabo icyo aho bageze ni ukuba ngira ngo mu gihe cyashize mwumvishe ko batanze n'inkunga ku bandi makoperative abegereye yego uvuga ngo bamwe bigira ku bandi cyane ukomoje aho ngaho ku bijyanye no kwihaza mu biribwa politiki ubundi hari niyo kubanza kwihaza mu biribwa ugasagurira amasoko hari n'izindi nkuru zavuzwe aho umuturage asarura umuceri akaba abujijwe kuwusekurira iwe mu rugo kugira ngo abone uwo kurya ngo niyo usekuye urya nabi wavunaguritse kuwutanga ukazajya gutonorwa
bigatinda akaba yajya kugura kuri botike cyangwa se ku isoko kandi ari umuhinzi w'umuceri ibintu mu bivugaho iki ese umuntu asagurira ahingira isoko agategereza mu bizava muri cooperative cyangwa akagombye kwihaza mu biribwa agasagurira isoko ngira ngo igihari kizwi nuko umuntu asagurira isoko kubera ko we yihagije icyo nicyo ni naryo bwiriza haba abahinzi b'umuceri abahinzi b'ibirayi abahinzi b'imboga niko bihagaze wihingira uko bikora rero kereka hamwe twagiye tubyumva ariko nabwo twagishyize tubikurikirana kugira ngo bikosoke yego ibwiriza rivuga ko umuhinzi w'umuceri wejeje umuceri avuga ati ngiyewe muri uyu mwaka nzakenera ibiro bingahe bitewe nuko umuryango wanjye ungana ibyo biro iyo kubera ko icyo twifuza nyine umuceri mwiza kandi umuceri mwiza nuko bugomba kuba wanyuze mu ruganda utu tumashini dutoya tugenda tuburya barya burya tuba turi kurya umuceri utari udafite ubuziranenge utari wo rero iyo akiwuzana kuri cooperative yego haba hariho n'agapapuro kerekana umuceri uzamugarukira n'umuceri uzagurishwa ku ruganda noneho ukamugarukira nk'amafaranga icyo ngicyo rwose ubundi niho twari tugeze aho ngaho ariko mu gihe cyashize hari abahinzi twagiye tubona bavuga ko ubo umuceri uta nabo bawugura ku isoko kandi awuhinga ibyo rero ni bamwe n'ubundi baba batangiye kurenga ku mategeko ariko muri iyi minsi ishize ngira ngo twabishyizemo imbaraga kubikurikirana cooperative ku yindi kugira ngo tubibutse ko umuhinzi nicyo kimubeshejeho abishijweho n'ubuhinzi bwe nta mpamvu n'imwe yajya kugura umuceri kandi ari umuhinzi akajya kugura kuri butike nk'uko nanjye ngiye utawuhinga nzajya kugura kuri butike ese Bosco ibi bibazo kucyundi tubona mu buhinzi gusa izindi cooperative zo zibayeho zite nk'izikora wenda ubucuruzi izindi cooperative zageze barana bari bakora mu dukiriro baba ari amakoperative abandi bo babayeho gute abo buhinzi bashyize ku ruhande ubuhinzi muri rusange buriya niho ruzingiye niho ni ubuzima bwa buri munsi niyo mpamvu bigaruka kenshi ariko no mu makoperative niyo dufite menshi dufite amakoperative 1,336 dufite ubuhinzi agera ku 4,800 murumva ubuhinzi n'ubworozi murumva ko ari menshi andi rero nk'aba bakarana ingufu aba nta kibazo bafite kuko bo amafaranga bakoreye ubu icyo turi kubakangurira ni ugukoresha ikoranabuhanga kugira ngo amafaranga bakoreye uwo munsi bahite bayabona no kuri telefoni zabo nihagira n'ujya kuyafata kuri konti wabone ko avuyeho batangire hakiri kare abo bo rwose biribara tugiye mu babaji mu dukiriro aba nabo biribara kuko iyo uje kugura imbaho uje kugura intebe naho amafaranga birumvikana kandi bo abenshi bafite n'abakonta buri umwuga ku buryo imicungire kenshi ni hake uzumva hari ibibazo ariko naho harahaba kubera ko hari amafaranga burya bisaba kuhaba neza kuhagarara neza abanyonzi nabo turi mu makoperative abamotari turi mu makoperative mubona gahunda nziza nyinshi tuba turi kubakangurira kugana ni henshi abadozi hari abakomwe mu nkokora naguma mu rugo n'iki cyorezo cya COVID-19 ariko n'ubundi muri uku kuzahura ubukungu hari abagiye babona n'ubundi kuri aya mafaranga yo kubafasha kongera gutangira business zabo ahenshi rero ntabwo ho bimeze nabi ariko no mu buhinzi ntabwo bimeze nabi buriya icyo ni ikibazo kiba ari cyiza rega iyo turi kuvuga ngo dufite umusaruro twabuze aho tugurisha cyangwa twatinze kwishyurwa ibyo ni ibibazo byiza ibibazo bitari byiza ni bya bindi ngo tuba tuvuga ngo nta musaruro twabonye twagize ingorane dutya naho ibi ngibi byo ni byiza kubishakira ibisubizo haba ku rwego nkuru mpagarariye ariko n'abandi dufatanya muri rusange biba bitworoheye iyo hari icyo turi kuvugiraho kandi cyabonetse ni ukuvuga ngo iyo hari umusaruro namwe ubwo akazi kaba kabonetse cyane iyo umusaruro iyo hari tuba twishimye kubera ko tuba tuzi ko abaturage bacu nta kibazo cy'inzara bafite dukomoze ku bijyanye na monopole mu masoko muri za koperative ugasanga koperative runaka ifite rwiyemezamirimo uva i Kigali kugura umuceri mu Bugarama niwe wenyine ugura nta bandi bajya bawugura biba byagenze bite icyo gihe koperative iba yaratanze isoko ibiciro bikagaragazwa umuntu azaguraho cyangwa haba harimo gukorana kw'abayobozi mu nzego z'ibanze ba koperative n'uwo rwiyemezamirimo monopole muri koperative bigenda bite
Nukubireba neza kuko buriya muri koperative habamo akanama gashinzwe gutanga amasoko. Kandi koperative kubera ko twavuga ko ari umutungo w'abantu benshi kugira rero ngo ukore kandi ku buryo bugaragara ni byiza ko niso isoko henshi ni nako itegeko rivuga rigomba gutangwa ku buryo bufunguye. Niba rero hari umuntu umaze iminsi ukorana na koperative hashize imyaka 2 3 4 ubwo wasanga ari we wenda ubutanga ibiciro byiza ugereranyije n'abandi. Cyangwa nk'ibi ngibi mwahoze muri no kuvugaho byuko bamwe muri barwiyemeza mirimo baza bakizeza ibitangaza amakoperative ariko bikarangira batanishyuye ushobora gusanga nacyo ari ikindi. Ariko muri rusange amasoko muri koperative arafunguye iyi soko ryatanzwe buri wese arapiganirwa noneho wawundi werekanye ibyiza biteza imbere koperative atari n'igiciro gusa ubu ngubu ni utsindira isoko ntabwo ari nta monopoli iba mu makoperative. Yego turi kugenda tugana ku musozo w'iminota yagiye ndagira ngo mbere ko tukurekura utubwire noneho ubu ngubu amakoperative ukurikije wenda munsi wa mbere amakoperative atangira gushyirwamo imbaraga gusansibiriza abaturage kujya mu makoperative ubona mwishimira iki nka RCA mwageze ku byo mwashakaga. Turacyari inzira iracyari ndende ariko icya mbere turishimira ko nibura abanyamuryango b'amakoperative bamaze kumenya ko ari bo bashoramari kandi ko iyo batoye abayobozi bagomba kuba gukorera koperative mu nyungu z'abanyamuryango iyo bitari ibyo bavanaho. Icya kabiri twishimira nuko ubu ngubu ahenshi ku makoperative akora yunguka bafite aba bajene barangije kuri za kaminuza bakoresha abanyamwuga ku buryo ubu ngubu twishimira ko turi mu bantu umuryango w'amakoperative turi mu bambere batanga akazi kenshi. Ikindi twishimira nuko ubu kubera ko dufite amakoperative acuruza imari n'amakoperative adacuruza imari turishimira ko imbyo mikoranire hagati mu rwego rwo guteza imbere habiterambere mu cyaro ariko haba no mu mijyi ubu ibyo ngibyo nabyo byarakunze. Noneho icyanyuma nuko ikoranabuhanga twifuza ko bamwe batangiye kurikoresha hanyuma tukabona na ba rwiyemezamirimo ubu ngubu batangiye kuza gushora imari mu kugira ngo amakoperative akoreshe ikoranabuhanga. Hanyuma icyanyuma nuko ishoramari ryabaye ryinshi aho ubu ngubu muzasanga amakoperative menshi yarashoye imari mu yandi makoperative cyangwa muri kampani cyangwa kibumbira hamwe agakora ikindi kintu n'ubundi kibyara kigira inyungu n'ubundi kuri amakoperative yibanze. Murakoze cyane. Reka tugushimire cyane ko witabiriye ubutumire bwacu no gutanga umusanzu muri iki kiganiro. Murakoze cyane. Yego. Mu makoperative 10,336, 4,408 ni amakoperative y'ubuhinzi. Ayo makoperative ni menshi kandi ni amakoperative amaze kugaragaramo amwe ibibazo andi bisubizo kandi byagaragaye yuko bishoboka. Ni naho dusoreje ikiganiro cyacu. Reka tugushimire cyane we twabanye muri iki kiganiro. Tunashimire cyane ekipe tekinike yadufashe kugira ngo ikiganiro kibagereho kinoze. Mwe muri kumwe nanjye Ingabire Yvonne na Maurice Uwera.